umugore yacunze umugabo we yazanye umusore kugira ngo amuhe akazi, nuko aragenda yambara sexy atangira kumwiryaho, araza atangira kugenda arigata urukuta. Turabona se buriya dusomanye bitaryohara. uwo mugabo n'umusore barakomeza baraganira, umugore arakomeza arirya inyuma. Umusore sinzi uko yarebye abona umugore aho ngaho wambaye sexy biramutungura. Umugore ati uramba nasi, arangije akuraho isumo aramwereka, dore reba ibintu umugabo wanjye abahugiyeho, waje se? Arangije ahita yambara. Umugabo yabonye umusore yarangaye, aravuga se inyuma yanjye hari igikira. Arebye umugore ahita asubirayo, ariko bimeze gute musore, urimo urareba ibiki ubundi nyuma yanjye? Umusore ati mva nshuti yanjye rwose inzu yawe iratangaje pe, inzu yawe wagira ngo irimo amadayimoni. Umva nanjye nagize ubwoba ibintu mbonye rwose. Umugabo ati umva unyihanganire pe, ibyo bintu urimo urambwira nanjye ntabwo ndi kubyumva, ibintu uri kuvuga biri ahangaha ntabyo nzi pe, nta kindi kintu gihari, nta madayimoni ngira, ahubwo ibyo wari uri kumbwira rwose ndashaka ngiye kuguha akazi nk'uko wari uri kubinsaba. Niba ufite ibibazo by'amafaranga rwose wageza ahangaha ukajya unkorera. Umusore ati nibyo rwose urakoze nshuti yanjye, urakoze kandi ku mahirwe rwose umpaye kugira ngo ndebe ko nabona nanjye imbereho nk'abandi. Umugabo yitwaga Wilson, umugore yaragiye arambara arangije aragaruka. Umva rukundo rwanjye, uyu ni nde se? Umugabo ati umva nshuti yanjye rero rwose ubuzima bwanjye ntabwo nari nakubonye ngo mukubwire, kandi umugore arahavuye. Uyu ngo ni inshuti yanjye rwose kuva mu bwana. Icyabaye ni uko no misi afite akantu k'ubushomeri. Ubu rero nyine yari yaje ahangaha kugira ngo tuganire ku buryo yabona akandi kazi. Ubu rero ndifuza ko rwose twamuha amahirwe y'akazi agakora ahangaha. Umugore ati mbese urya yowe ni byiza pe, kuzana umusore nk'uyu nguyu ngo ajya dukorera ndabikunze pe, musore nishimiye kukubona pe. Umusore ati nanjye rwose ndabyishimiye mabuja. Umugore ariko n'ubundi arakomeza arirya aho ngaho inyuma, none se kunanirwa kwiyereka ikibuno cy'uri kukireba ukuntu nteye neza. Umugabo arakomeza arivugira atazi ibiri kubera inyuma, ati rwose urumva ngo ejo uzatangira uzane ibikoresho ukore utangire akazi kawe rwose. Umusore ati ibyo ni sawa pe, ariko buri wese ndagushimiye cyane ku bintu nkoreye, byari byancanze pe, reka rero ngende none njye kwitegura kandi n'akazi nzaza ngakore neza. Nuko yasezeye na mabuja aho ngaho, ati rwose mabuja mwirirweho pe. Mabuja ati nawe rwose wirirwe pe, ndishimye kukubona cyane. Nuko umusore yagiye ariko agenda areba umugore noneho ibintu yamukoreye, ibintu yamweretse, aravuga ati uyu mugore ni isaso pe, sinzi niba nzabivamo. Umusore amaze kugenda, umugore ati none se uriya ni inshuti yawe koko? Namukunze pe. Umugabo ati ni inshuti yanjye nyine sinabikubwiye se? Ibyo nakubwiye niko bimeze ntacyo nongeraho. Umugore akomeza gutekereza ati sha nzamutereta pe, mbonye wagira ngo arakurenze. Aha gakuru ko karakomeje. Iyo ni Gira Ubuzima TV. Uwo musore yaragiye, umugore ahita asohoka amwirukaho, nuko atambuka n'agasengeri n'agakabutura aramucunga amupfuka mu maso. Umva bitese ndagutunguye se? Umusore nuko yahindukiye ati ariko se noneho byagenze gute, urankanze kabisa, ukuntu wambaye ukuntu ntunguye bimeze gute? Umugore ati nyine urumva buriya kuva kare nakomeje ngutekerezaho ukuntu uzadukorera, ndavuga ngo nanjye uzajya unkorera akazi, uzakora ko umugabo wanjye nanjye ukora akanjye sibyo? Umusore ati nibyo nyine urumva none se ko nzanje gukora akazi, ubu ngubu nyine ndimo ndataha kugira ngo nshake ukuntu ndebe ibyangombwa ntangira akazi. Umugore ati nibyo se koko? Ese urimo uratekereza iki turamutse dukoze ibirenze ibyo umugabo wanjye yakubwiye gukora? Umva ukazajya unkorera nka ka massage, ukamasa umubiri wose, umusatsi, amaso, izuru, ibere, ikibuno nacyo wajya ukimasa sibyo? Umva ngwino ariko tugende. Umusore ati buretse pe, mbisa rwose wakwihanganya, ariko ubundi byagenze gute ko nuzi utarimo wiyubaha? ngende inshuti rwose y'umugabo wawe urabyumva, yampa amahirwe yo gukora akazi ubushomeri bumereye nabi, uri kuzana imiti atangaha byose nabirya ati rwose ihangana pe ugumane ibyawe. Umugore aragaruka ati ariko wihangayika sibyo, umva rwose nta kintu azamenya, banza ufata n'akabeza. Ariko umusore ati ariko ndeka mbona agiye kumufata ku ngufu arirukanka, reka nirukankire pe. Umugore ati urancitse se, ariko wabaye uretse ukaza ukamasa n'umunwa wanze kuwumasa se? Umusore ariyirukankira. Umugore ati sha niba ari uko bigenze rero ndaguteze sha, uzaza gukora akazi bwo ntago zancika, nzakorya iyo minwa nzayirya neza neza, nzakorya nukore. Nuko umugore yagiye, kandi umugore witumye umugabo nta mugabo wamunanira. Reka turebe uko byagenze. Akazi umusore yaragatangiye rero, umugore aragaruka. Uyu musore ngiye kumuhekenya, ntabwo nariye bake, nanjye abagabo bandiye si bakeya. Pasike aragaruka amufata mu rukenyerero. Umva bitese, umva sha ndaje ngo nkurye nayo nushaka undye sibyo? Ibyo ndi kuvuga ni ukuri, niko bavuze, ntacyo ndi guhinduraho, ntacyo ndi kubabeshyaho. Umusore atari ko se noneho wakwihanganya wa mugore we, narabikubwiye kuva kare hose rwose uzangendere kure, ntabwo ngiye nagira ikintu ngukoraho rwose. Umugore ati ngo cye ugomba koza ukajyana nanjye mu nzu urumva, kandi aka kanya faya, ariko
vayo. Umusore ati oya ntabwo nzi, nta hantu urajya rwose. Umugore ati warongeye se? Umva rero nuramuka utajyanye nanjye mu cyumba nguze ngo akazi uri kunkora uri kumasa ahantu hose ndahita nkwirukana, cyangwa amazi ari ahangaha yose nyamene, ubundi uzarushywe no kuvoma ayandi. Vayo sha, cyangwa amena amazi so uzajya ujya kuvoma mu misozi iriya. Umusore ati noneho reka nze nkumase, ariko nanone nubwo ngiye gukora icyo ushaka cyose umenye ko atari ibintu biri sawa. Umugore ati si wumva rata ibyo uvuze rwose ndabikunze pe. Umva rero noneho ndaza kubikunda cyane nunyubaha amategeko ndagenda nguha. Vayo tugende se. Nuko umusore yagiye, noneho umugore atangiye gutsinda. Reka turebe ibyakurikiyeho. Umugore arashaka ko umusore nawe amukorera kandi kazi katara ko umugabo yamuhaye. Nuko yamwinjije mu nzu, kinga vuba ngwino ngo hakaza ahangaha, iki kibuno urabona kidakwiriye akazi se? Banza duhera ahangaha ku ntebe. Umva rero wowe ugiye kuba umusore wanjye aka kanya. Atangira kumwurira. Umusore atari ko buretse mabuja rwose, niba ari ibingibi ugiye kumbwira noneho reka tube tubyihoreye. Umugore ati ngo ngukise, ariko kubera ko utari kumva ibyo nkubwira, ntabwo ufite amatwi yo kumva ikintu umugore ashaka kuvuga, kubera ko utari kumbona ko ndi umuntu mwiza ariko uri kugukurura uteye neza uryoshye. Umusore ati rwose nabibonye, rego urarenze urashyushye pe, uruta n'abamisi, ariko ndagira ngo ubu ngubu umenye ko kuba naza kukumasa ahantu hose ni icyaha. Ijambo ry'Imana mu mategeko 10 ya Mose riravuga ngo ntukifuze umugore wa mugenzi wawe. Usibye n'ibyo kandi rero usambanye bose, ntabwo ngiye mbyemera, ntabwo ndajya mu byaha nk'ibyo ngibyo. Umugore atari ko noneho mana yanjye we uri padiri se, umva ibyo bintu rwose byivanje n'ijambo ry'Imana ntabwo mbishaka pe, narinze ko abantu b'abasore nkamwe muhamuzi ibintu byiza, none nibyo ngibyo utangiye. Arongera aramwurira. Umusore ati buretse ariko mbanze nkubwire, ariko urabizi ntacyo, reka noneho ibintu uri kumbwira reka mbyemere. Tangira kumubeshya noneho ntabwo ngiye nakumasiriza ahangaha mu nzu y'inshuti yanjye, noneho uzaza mu nzu yanjye sibyo, niho nzakumasiriza, nishaka nzakuhagira umubiri wose ngusiga agasabune n'amavuta, nushaka uzaharare. Umugore atangira kwishima, ntabwo ngiye shaka kubura inshuti yanjye rwose hejuru yawe. Umugore ati nibyo rwose pe uri mukuri, noneho reka mbyemere. Umusore ati hesi wumva ahubwo noneho ko wemeye ibintu biri sawa, reka noneho njye gukomeza nkora akazi kanjye, tuzahurira mu nzu yanjye sibyo. Umugore ati nibyo rwose pe, ubwo tuzahura ejo, ariko buretse kugira ngo menye ko ubyemeye banza makabiza ahangaha. Umusore yarakamuhaye ariko rwose ko kumwikiza. Umugore ati nakabonye shanda gutsinze pe, uzamasa rwose iki kibuno cyanjye uzakimasa, nzishima pe. Umusore yarangije akazi ahita ajya kureba inshuti ye ku kazi. Umugabo atinjira pe, nuko umusore yinjiye. Umugabo ati none bimeze gute kujanga? Umusore ati se wirisone we wiriwe gute? Ese twavuganara? Umugabo ati twavugana nta kibazo. Umusore ati rero hari ikintu ushaka kukubwira kandi kidasanzwe, kandi icyo kintu ni ingenzi cyane, ntabwo nabasha kugihisha. Umusore ati none bimeze gute se kandi urimo urantera ubwoba pe? Noneho rero reka tube abantu barasa ku ntego, icyo kintu kivuge neza kandi urasa ku ntego. Umusore ati rero umugore wawe arimo arantereta, arimo aranyiryaho, arimo aransiga umubiri. Ati ibingibi rwose ngiye ntabwo nabijyamo njya guhemukira inshuti yanjye, kubera ko wowe wampaye amahirwe, wampaye akazi kandi waranyizeye. Bwije ukuri rwose ibintu arimo agenda nyikoraho nta kintu ngiye nshobora kumukoraho na kimwe. Buri uribuka uriya munsi nza kugusaba akazi uri kumbwira ngo nabonye amadayimoni mu nzu, yari ari inyuma yawe ari kujya yirya, yazamura itako akikoraho akarigata inzu. Nuko nanjye nkomeza kumwitegereza, arangije akuraho n'isume yanyereka ubwambure bwe. Ibyo nibyo rwose byari byantwaye umutima pe. Ati warambajije ngo habaye iki? Burya rero mbura ikintu ngusubiza, urimo urambwira ngo uritegereze ibiki? Ndakubwira ngo rwose ntabyo, ngo nta madayimoni, ngo inzu yawe iratangaje, ariko ntabwo byari ibyo, yari umugore wawe. Aturumva nyine nuko nkuko byagenze. Umugabo ati byarabaye koko? Ubwo rero niba uri kugira ngo ngiye ntekereze ku mugore wanjye ko yaba akora ibyo ngibyo, ntabyo ngiyemo pe, wibeshya rwose, njye ntabwo nabyemera. Umusore ati njye rwose umugore wawe ndamuzi buriya cyane, ibyo ni kukubwira niko bimeze, kandi impamvu ndi kubikubwira ni ukuri inshuti yanjye, ntabwo ngira ngo ngiye mbura inshuti yanjye cyangwa mbura akazi kanjye hejuru y'umugore wawe. Umugabo akomeza kubihakana. Umusore arakomeza aramubwira ati rero nigenda ni koza imodoka, nabwo yaje aranyegereza arantereta, urumva akora ibyo ashaka byose kuri njyewe, kandi akomeza kunshyiraho imbaraga ngo nimbe hamwe nawe ngo mu masahanu hose. Njye rero nabyanza rwose, ntabwo ibyo bintu nagiye nabyemera. Nakomeje kubyanga ariko arakomeza arahatiriza. Ndanje rero mbonye rwose agiye kuntsinda, ndavuga ngo reka tujyane mu nzu pe, ndakomeza ndamubeshya. Uwo mupangu we nawemeye, ndanje ndamubwira ngo noneho ntabwo ngiye twabikorera mu nzu yanyu, ngo uzaze mu nzu yanjye. Ati ubu rero noneho niba uhakana ko ibintu kukubwira ari ukuri, reka dupange uzamwibonera amaso ku maso. Umugabo ati ngo iki ibyo bintu urimo urambwira
rwose n'akazi naguhaye ntago bihuye pe. Ese ubundi ibyo uri kumbwira ndamutse nanabyizeye, ese reka mbyizere, reka wenda mbihe icyizere gitoya, noneho nzabireba ko ibyo uri kumbwira ari ukuri. Ariko tuza wowe rwose akazi ugakora neza, ubanze umenye ko ibintu uri kuvuga atari ibinyoma, udashaka kuntandukanya n'umugore wanjye. Kugeza ubu ngubu nta gatekerezo na gatoya mbifiteho. Umusore ati nta kibazo rwose tuzabireba, ngewe urabizi ko ni inshuti yawe kuva kera mu bwana. Ati rwose ngewe byo nkwifuriza n'ibintu byiza gusa, kandi tuzahura noneho ku nzu yanjye turebye byose. Umugabo ati nta kibazo, noneho reka nanjye tubipange. Nuko umusore yagiye, gahunda barayihanye yo gucunga umugore mu nzu. Umugabo yakomeje kubyibazaho ibintu atigeze akekera umugore we, ariko aka kanya arabimenye ngo ikintu udapfa kuzayoberwa n'umukunzi wawe guca inyuma, biratinda ariko bikazamenyekana. Umupangu barawunogeje rero, umugore nawe aragenda yimeza neza, ajya kureba wa musore we. Nuko araje aho ngaho kuri sonori arasona, uyu munsi ndamabana sha. Umusore aravuga ati ubwo si uje? Umusore arangije arahamagara ati ninde uri gusona hanze? Ariko umugore ati rwose umva buzima bwanjye naje pe, ndi hano hanze. Umusore ati ni sawa pe. Ibyishimo ku mugore byo ni byose, yiboneye igisore aho ngaho, reka turebe iherezo. Nuko umusore rero yakinguriye umugore, umugore arinjira, ziba ari inzugi zikingura. Nuko aza ati bite se, bite buzima bwanjye? Umusore biramutungura, imyambarire yo ni ya yindi iratangaje, ni imyambarire iri sexy. Umugore aturumva nyine bwa nyuma nta nyuma rwose, inzu yawe ngezemo, inzu yawe ni nziza pe. Umugabo arahengereza yirimo, reka numve ibyo umugore wanjye avuga. Umusore turakoze cyane rwose mabuja. Umugore atangira ati ariko njyewe cyanzanye aha ngaho urakizi no kugira ngo nishime sibyo? Ubu rero ndagira ngo buryohe rwose ntangire kubwumva none aha ngaha. Ese turahera hehera? Ese duhera aha ngaha cyangwa tujye mu cyumba? Umusore ati kanumvira no byano bikomeye, ariko ubundi reka mbanze nkubaze koko kubera iki waje aha ngaha kugira ngo tujye muri ibyo ngibyo, kandi uzi ko ufite umugabo, kandi ufite umugabo mwiza, kandi nanjye urabizi ko ndi inshuti ye kandi turi inshuti nziza. Ibyo bintu rwose uri kumbwira pe, ntabwo ngiye nifuza kubura inshuti yanjye. Umugore atari ko wowe uri mu biki wa musore we, ntuhangayike, umva ngewe uramaze kubikora inshuro nyinshi cyane, ndyamana n'abagabo benshi kandi ntabyo yigeze amenya. Uriya mugabo se wagize ngo ibyo ngibyo ajya byita hanyizera kuba. Umva rero ubu ngubu nawe rwose hagati yawe nanjye nituramuka tugiye mu kuryoshya ntabyo azamenya. Umusore ati ngo nguki uri seriyeuse, uri mukuri koko? Ibintu uvuze birankanze pe, unyihanganire rwose, ibyo bintu ni bibi cyane. Ubu rero ntabwo ndabikora pe, ntabyo ndagukorera massage ntayo urabona. Umugore ati ngo nguki se kandi, ariko kubera ko utari kubyumva buriya Wilson n'umugabo mwiza pe, urumva ampa buri kimwe ibi byose uruzi nambaye, imisatsi, amaherena, amavuta, imyenda, inkweto, byose arabimpa, mpaye ubuzima bwiza bwose bushoboka. Ariko nanone ntabwo ampagije, ndashaka kongera nkaryoshya ubuzima burenzeho. Urumva ubu rero niho ushobora kumva ibyo byishimo bindi ndi kubura. Abagiye ku mugabo ku mu ntebe aho ngaho, banza ufata kabisa, ariko noneho dutangira aha ngaha. Aho umugabo ahita akingura, tumva wa mugore. Umugore biramutungura, wa mugore urantunguye noneho ndumiwe. Umugore arumirwa, yitegereza umusore ukuntu amugambane, biramucanga. Umusore arahaguruka. Umugabo ati rero rwose hagarika ibingibi none aha ngaha, ikintu nari nkeneye cyonyine gusa ni ukumenya koko isi ibyo uvugwaho ni ukuri. ubu ngubu rwose ni ukuri, menye ubwoko bw'umugore ntunze. Umugore atari ko rukundo rwanjye, ubundi kubera icyo uri aha ngaha wakabaye uri mu kazi, ese uri umutinganya nawe waje kuri uno musore? Umusore ati rero muvandimwe, ibyo nakubwiye byose nizere ko ubu ngubu noneho wamenye ukuri kandi wabyemeye. Ndagira ngo unyizere, ntabwo ngiye nigeze nkora ku mugore we nshaka kumutereta, niwe wanyitereteye kuva kera. Umugore biramucanga, sha wa musore we sha mbango ko bisa no ko mbaye umugore. Umugabo yaritegereje buri kindi kintu yavuga, aranje aravuga ati rero iyo ataza kuba ubugira neza bw'inshuti yanjye sinari kuzigera mbonesha amaso yanjye ibikorwa byawe. Ariko rwose reba, naguhaye buri kimwe, naguhaye ubuzima bwose bushoboka, ibihenze byose, nanjye ubwanjye ndakwiha imitako, amafaranga, imodoka, ariko byose ntabwo ngo biguhagije. Umugore ati ariko rukundo rwanjye nawe nyumva pe, ibyo byose warabimpaye ariko se birampagije? Ntabwo bihagije, nari nkeneye ko nawe unyitaho, nawe ukanahabarega. Uhora wagiye mu kazi se, ibyo ngibyo se ngewe byamasa, ntabwo ujya umpa umwanya, uhora buri gihe wabuze, uza nijoro gusa wanananiwe. Umugabo ati ngo nguki, uri umugore w'igihoni urabizi, ariko umubano wanjye nawe urangiriye aha ngaha. Genda rero ushaka abo ngabo bakumasa baguha igihe, uzajya unabarya. Tugiye guhita dupanga agatanya, kandi urabuze icyaha cy'ubusambanyi,
kandi none ugenda ufata ibintu byose byawe umvire mu nzu, ntuzagaruke ukundi, nanjye ubu ngubu ngiye kwiyitaho, kandi buri kimwe cyose naguhaye gihenze nta n'icyo urakura. Umugore ati ariko mugabo wanjye ntabwo nabyemera pe, ariko wa musore we wamubwiye ko nta kintu cyabaye hagati yanjye nawe ukamunsabira imbabazi ko nari kugutereta gusa. Umusore ati rero mabuja ngiye ikintu nakubwira kimwe, nanjye sohokera aha ngaha mu nzu utajya no kuneza ibyago. Umugabo ati ntabwo mvuye n'ibyo umusore avuze, se sohoka nta bindi. Nuko umugore bamwirukanye azize kurengwa ngo arashaka abagabo benshi, ngo umuha ibintu bihenze n'ubuzima aramufite, ariko arashaka n'abamushimisha, kandi ngo yari amaze kubikora inshuro nyinshi cyane. Nuko yarenze rero umusore n'umugabo basigara baganira, ati rwose umva muvandimwe. Umugabo ati ngenda gushimiye cyane kubera ko ufunguye amaso yanjye nkamenya uriya mugore ibyo yiberamo, uriya mugore rwose ntabwo abikwiriye, nagira ngo ntuhangayike, akazi ukomeze ugakore kandi nzaguha n'ishimwe. Umusore ati rwose urakoze cyane inshuti yanjye, nawe wakomeje uri umuvandimwe wanjye kuva kera kandi n'ubu ngubu uracyariwe, kandi inshuti zizahora ari inshuti, kandi ubucuti nicyo cya mbere. Reka tukubwire ngo buri uko byagenda kose, niba umukunzi wawe agukorera uko ashoboye kugira ngo ugubwe neza, ugomba kubyakira uko nguko, ibindi wumva umukeneyeho ukabimusaba nabyo agashaka uburyo abigukorera, ariko ntufate umwanzuro wo kumuca inyuma nta kintu wamubwiye. None kandi burya gutanga iby'isi gusa ntabwo bihagije, ahubwo n'urukundo no kuba hamwe n'urukundo nabyo biba bikenewe, kubera ko ibyo ngibyo umuntu nawe aba abasha kuba yabyigurira, ariko naba agukeneye. Ni aha ngaha kuri urukundo karangiriye. Reka tukibutse ko iyi ngiyi ari Gira Ubuzima TV, niba utarakana subscribe babikora nonaha. Bye naho ubutaha, turabakunda cyane.